rib bisobanuye mu magambo arambuye bivuze iki ribu rib RIB ngira ngo ni ba RIB bisobanuye nta bantu bafunga abantu nose ni iki bisobanuye nta bantu bafunga abantu sibyo ariko byo kumya ngo Matsiko ngo Keza ngo nzamubuza gusamba umbuza nkande uri iki umbuza gusambana uramburiza iki buza abana bawe ubuze n'icyo ariko Matsiko unje na Jack mudushire hasi ko tuzasambana nagaruka mbere nyinshi nje Matsiko nari ndi umusore mwiza nari ndi umusore ufite abana sibyo ufite n'abana narabyaye uri umubyeyi ntabwo ubu nyiri umubyeyi kuko nawe ndi umubyeyi w'umugore ariko nyine uri umubyeyi warabyaye ye narabyaye mbere y'ibyo ubutinganyi buremewe buretse gato buretse ubutinganyi buremewe ubwo vuga ngo nuko wenda batarabisesengura ngo wenda babyemezwe ariko buremewe ntabwo yavuze ngo aryamana n'abahungu b'ibogari nose twebwe ari umuntu tuza tuvuga ngo hano twaryamanye umugire wanga iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much. Come to me. Come to me. Je t'aime trop. Nalingo mingwana. Manzi na Innocent. Nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Reka nkusuhuze kandi mwifurize ibihe byiza we wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5 ni Sadona Manzi nk'ibisanzwe mu mihanda mu mikoki mu bibaya mu midugudu muri quartier hose mba niruka ariko simba nasaze mama bashakira amakuru 5 kuri 5 uyu munsi rero twakiriye ivuga ari kuri umuntu w'umugabo ntago ndumugabo wa nyoko narabikujije n'ikindi gihe none manzi sibyo so mbyati Keza ivuge sibyo Keza bisobanuye icyo Keza ni umukobwa mwiza sibyo uri umukobwa yego uri umukobwa gute rero ndi umukobwa gute none se kankwabire sibyo kankira hasi wenda kuvuga ngo ndi umukobwa gute sibyo nitegereze urebe sibyo ndeba neza sibyo wabonye none so gute sibyo reba neza sibyo utavuga ngo ndi umukobwa ni hehe none se ibyo ngibyo werekanye nibyo bigaragaza ubukobwa none se umukobwa arangwa n'ikibuno akarangwa na nyashi ndabifite nanabyoshije amaso meza indaro nziza imvugo nziza none se ibyo abakobwa bujuje yego urabyujuje byose ndabyujuje ari amazi ndakunyarira ugatoha ukumva uburiri wanjyanyeho babwanika iminsi 3 ugira ute ndakunyarira umva biseka umva bishekeje kunyarira ndetse nawe nubishaka uzaze nguhe ntago mbishaka none nimba utabishaka iturize rero ubyimenye ababishaka barabizi nabo tubikora barabizi ntinda kunyarira pe ukataha uvuga ati nahandi ngomba kujya ni kwa Matsiko Keza ubigenza ute rero mbigenza ute nimba turyamanye nakwishimiye numva unejeje tu wageze ku ngingo nshaka siyo ewana ndakudoshya bebe ndakudshye babo ndivo ngirekura ahantu hose ese muba mwumva ibintu mukora yego hari izindi nyungu zibirimo cyangwa mubikora mute ubundi usanze mubikora mute ku buryo mwumva ko harimo izindi nyungu runaka oya inyungu zibiremo nose reka nkubaze nimba wotari umutinganye siyo iyo ugiye kurongora umukobwa inyungu ukuramo natwe niyo dukuramo turimo kurongorwa siyo yego urarongorwa ukishima ukarangiza nk'abandi mushe ukumva unanezera umubiri uraruhutse ukumva none nibite ukaba wapanga n'imishinga none n'imishinga yego Nebyo kumbwira ngo Matsiko ngo wasambanye gusambana nacyo kirimo nacyo
nukuvuga ngo uyise wunga muri ryo Jack yavuze ko gusambana nta cyaha. Yego azasambana mpaka apfuye. Reka mbivugaho bira bya Jack. Jack abantu kuri social media barimo kumuvuga bamutoka. Ngo Jack yavuze ngo ngazasamba. Gusambana n'uburenganzira bwe nta nubimubuza. N'ahantu turumva ngo bafunze umuntu wasambanye. Ikibazo nuko barabafunga. Bagufunga ariko wasambanye n'umuntu utujuje imyaka. Cyangwa mutabyumvikanye wasambana ku burenganzira bwe. Ariko gusambana biratandukanye. Bitandukanye gake? No kuvuga ngo ari ukuntu mwebwe musambanamo bitandukanye nuko abakobwa bandi basambanamo. Yego. Niba umukobwa afite igitsina gore mwe mukagira igitsina gabo. Aho musambanira ni mu kibuno. Baba. Handi neza. Nanjye reka babyikore. Bani muzare biki kiganiro. Matsiko nanjye nzasambana hasi hejuru. Sibyo nzasambana hasi hejuru uzabishaka azaze muhe n'ibyanjye n'iby'Imana yamaye simbisorera sibyo nanjye nzabikora ecyo nzaba nzanga umuti. None se kuvuze ngo ngurakora ibiki yarya nguranyara ndanyara nyine nanyara se nose n'umukobwa uba utagira amazi nanjye mfite amazi. N'amazi se nangwa ni ibindi bintu. Mfite amazi mfite amavangingo ndoroshye ndadedera nogo mwomeye. Nta muntu ujya kurongo ugasana amaso agira. Reba nka iga amaze gusaza. Sibyo? Iga bura mwavuga ngo mwaryamana kwa ngo uryamanye n'umuntu. Ni mucecuru nave mu nzira. Ibyo ntago twabyita ko ari ukwamamaza ubusambanye. Naga ari ukubwamamaza. Sibyo? Ariko gusambana n'uburenganzira bwacu. Yego. Mwifata Jack ngo mu muterane mwese mu muciro rwa Pilato. Jack ni ibintu byatanganiye igitsina cye. Nawe yagisabye Imana arakimoye kandi muhano ubwiza. Natwe rero Imana yaduhaye ikibuno cyacu tugomba kugitanga. Ikibuno cyanyu muragitanga. Yego. None se uko yaremye ikibuno bigomba kuvamo irema n'ibitsina ibyo bigomba gukoreshwa. Mubikoresha nkuko Imana yabigennye. Ndeka nkubyire siyo. Nimba Imana yararemye igitsina ikarema n'ikibuno. Kuki hose yahashize umwenge? Uwa mwenge nubwo ucamo wenda imyanda ariko shizamo igitsina ko kigenda ko cinjira kuki kitagaruka inyuma. Ntabwo kivunikira. Kivunika iki tworoshye. Iyo byanze yicanze kwinjira usiga amavuta kikinjira kikiruka. Ibyo bintu by'ubutinganyi bimazemo igihe kingana. Ngewe ibintu by'ubutinganyi uyu mwaka ndumva ni imyaka 7 hafi 8 bimazemo. Sibyo? Bimazemo. Narwaye imitezi indwara nyinshi ngazaza nyaranye hagarika amaraso ngakora ibiki byose. Sibyo? Kuri ferere barazitowe niko nabyita. Sibyo? Ariko byo kumya ngo Matsiko ngo keza ngo nzamubuza gusamba. Umbuza nkande? Uri iki? Umbuza gusambana uramburiza iki? Buza abana bawe ubuze n'icyo ariko Matsiko unje na Jack mudushyire hasi. Twe tuzasambana. Ndagira ngo ubanze wenda udusobanurire ujya kwisanga muri ibyo bintu. Yego. Mbere yuko twinjira muri ntuza cyane muri mentale y'ibintu byose cyane ndagira ngo utubwire ujya kwisanga muri ibyo bintu wabyisanze mute byarizanye wabyisanze muri ryari wagiye kumva ute wumva mbaye Matsiko ngo ni gake hari Matsiko keza ubaye uwo nguwo wamubaye mute wabyisanzemo niko wavutse naga ariko navutse siyo kubanzi neza yicano naga ari ubwa mbere nyijeho Nyamanzi Innocent siyo naga ari ubwa mbere nyijeho ngiye Matsiko nari ndi umusore mwiza nari ndi umusore ufite abana sibyo ufite n'abana narabyaye uri umubyeyi ntago ubunyira umubyeyi kuko nawe ndi umubyeyi w'umugore ariko nyine uri umubyeyi warabyaye ye narabyaye mbere y'ibyo mbere yuko tujyaho ngo Imana ishimwe ubwo uvuze ko wabyaye yego abana bawe ntago bareba bino bintu abana banje barabireba nangwa abo mwabyaranye nabo twabyaranye barabireba iyo babirebye wenda bo bibafekta gute baravuga ngo data yarapfuye nanjye kandi ntago ndiho nariho ntago uri kubigisha ku buryo nabo bazabikurikiza se uzabijyamo inda ibyara mweru na muhima reka mubyire Sado uzabijyamo azabijyamo simubuza n'uburenganzira bwe ntago nzamukubita ngo agiye mu butinganyi wajye n'akazi ke ibyo azahitamo nibyo nibyo se yahisemo nibyo miniji n'amahitamo ye n'akazi ke naramubyaye arirera kuva nababyara
nta mituweli nta mwenda nta barimenya ndibundi njyameze nk'inzoka ibyari kigendera inzoka iraga amagi kashyira ikigendera bwakwiraga bukabaho cyangwa bugapfa ibyo ntabwo bireba wowe warabyaye urigendera urikomera none ngo matsiko ngo wabyaye ngo ndarera iki nimba ushyize hariya nimba warashyaga akaguru hariya ugatandaraza hariya ngashyiramo yego nzovu nuvuga ngo ukabomora nka bongo nukubomora nzovu yarabivuze narakubomoraga nkigendera ejo amamagara ngo matsiko ndatwite nkakuboroka yego uyimenye nusunandana uraje ngo ngiye kuryamana na matsiko nakazi ndagubomora nigendera nzovu yarabomoraga kibwaye none se uretse gatoya yego wenda nka yakamwana se akunda kubomora si yashatse umugore nukuri kw'Imana yakamwana ukuna kundi ndangamirwa nimubona uriya mugore we bamaranye amezi wenda nibakabya kwera bavuye guhaha nabibonye nanagiyeyo barahashye biriya biryo nibimara gushira uriya mugore aramuceka yigendeye kuko akamwana no gareka kugura indaya ndagira ngo mbaze nk'ibyo bintu muvuga hari muri Genesis comedy ujye ubikurikirana bigeze gutumira bari abasani bavuga ibyo bintu byo kubomora abantu bose bavuga ngo kubomora bakiba kuko ari byo bari babaziho bakivuga ibyo bintu muri Genesis ubuyobozi bwa Genesis bwabonye ko ari amakosa akomeye bahitamo kugira gute bahitamo kubisiba kuko bavuga ko wenda atari uburere bwiza cyangwa se atari inyigisho bakabaye bigisha nko muri Genesis biriya bintu wowe urabivugaho iki ntago muri kwigisha ibintu bitakabaye byigishwa biriya bintu ntago bari kubisiba kubomora nta cyaha kirimo kandi birazwi bomoro wo mwabyumvikanye bomoro wo mwumvikanye ngereka mubwire ibyo babivuzemo bavuze ko babomoreye aho kandi leta y'u Rwanda ishishikariza abantu ko bomoza prudence kugira ngo batandura amasida n'izindi ndwara urakoze cyane Sadonda nicyo ngukundira bwiza Imana yamaye tuzahorana igihe cyose kugeza none ntago nitwa bwiza sibyo kubomora birumvikana none se reka tuvugishe ukuri nagishaka kumbomora kubomora urebye naga reka tuvugishe ukuri reba nkubire ibintu barimo kudukorera bakizeho imisoro sibyo bakizeho imisoro ngo ushaka ni imisoro sibyo kubomora ni imisoro kubomora ngo ni imisoro byamatsiko nini tangira kinyuma ngo natanza kinyuma yego nimba umukobwa kuza mukuri wabo ari imisoro uwatetse imisoro uvugira inka ni imisoro kubaka amatente ni imisoro yego mujya gutuma abashiki bacu bahera mu rugo bagiye kugira utese bagiye bende bavuga ngo mbese ngo nugwera kumashyiga ni cyane ngero matsiko mbabyize ko nzitangira kinyuma bico byagaciye nta kundi nta muntu uzanywa ngenzana niba nashyira iriya misoro bakemeza nzayivumba manywa nijoro nzemera ngwisha ibyo mfite byose ariko nyivumbi tukugarukeho rero abari we twiganirira yego ari abantu benshi bakora ibyo bintu byanyu babihishe batagaragara nyuma wowe wemeye kubigaragaza ubishyira ku karubanda nabishishe kubera iki wabyemeye dore impamvu njye nabyemeye buriya gukora ikintu gihishe kikazagaragara nyuma ni bibi cyane igaragaze abantu bamenye kuko kuri umutinganyi wa nyawe ntabwo meze nk'akayusu bijyamo aje akabivamo ngo abaye pasiteri kandi akiri umutinganyi sibyo ntabwo njye matsiko nzabeshya ngo matsiko ngo sindi umutinganyi ndabyemera ndatingwa nangwa uratera nawe ukanaterwa byose ndabikora uratera ukanatera cyane nureba nabi hari nk'igikobwa kijya kimamagara ngo matsiko ngo rib bisobanuye mu magambo arambuye bivuze iki rib RIB ngira ngo ni ba RIB bisobanuye nta bantu bafunga abantu nose ni iki bisobanuye abantu bafunga abantu nuko bisobanuye abantu bafunga abantu nose iyo bagufashe ibu isobanuye abantu bafunga abantu iyo bagufashe nta mikino baragufunga nk'uburamu by'ukuri baramutse bafashe matsiko ribu ra ivuze iki ivuze iki ba ivuze iki bafunga abantu
none bafunga abantu bafunga abantu none se mvuga ngo nukuvuga ngo bifite uko ntago urabona imodoka za ribu uburyo ziba zanditse amagambo arambuye munsi ya ribu ni nka ripu bundi ra na i na ba ribu ntabwo ari nka ripu kuko ripu bisobanuye rest in peace sibyo kuruhukira mu mahoro rest in peace ruhukira mu mahoro sibyo naho ribu ribu nuruhukira he ari ruhukira muri gereza ruhukira muri gereza sha ribu bivuze Rwanda Investigation Bureau nyine ibiro niki ni mageragere nabifuze ni mageragere ntabwo ibiro ari mageragere tatubyihorera ibiro bya ribu yo bagufasha ko nta mikino bashyiramo ariko wenda reka dushimire ribu yego dushimire na nyakubahwa Paul Kagame ngo ndabanza ngusobanurire ribu icyari cyo yuko komeza kuko banza umbwire niba utabizi kuko ntabwo ari abantu bafunga abantu nanzi ko ari abantu ribu ntabwo ufunga abantu ribu ni Rwanda Investigation Bureau kuki ugeze ribu ariza kugutwara bakaguha igipapuro cya ribu ukitaba pariki ufite igipapuro cya ribu kuki nimba udafunga abantu uba ufunzwe n'iki ni ukuvuga ngo ribu ni Rwanda Investigation Bureau bivuze mu kinyarwanda ngo urwego rw'igihugu rushinzwe ibyaha kugenza ibyaha uvuga ngo ni urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha sibyo ni Rwanda ni igihugu cyacu Rwanda ni igihugu cyacu investigation ni ukugenza ibyaha nyine Investigation Bureau ni Rwanda Investigation Bureau ni urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha niyo ribu rero nicyo bisobanuye ntago ribu ifunga abantu ahubwo ribu igenza ibyaha kandi ntago bagenza ibyaha ukidegembye none se uretse nkubaze kuki ribu niyo bakukekaho ngo unywa ibiyobyabwenge cyangwa wakoze iki ribu gukurikirana ufunze nta n'icyaha wakoze kuki badakurikirana uri hanze akagukurikirana uri mu buroko impamvu uretse gato kuki batavuga ngo uriya muntu turamufunze sibyo turimo kumukurikirana bagasanga uri umwere kuki badasuye inyuma bavuga ati reka tumuhe indishyi y'akababaro kuko twamufunze atari mu gihugu kuki bataduha indishyi y'akababaro abagufunze iraregerwa warega ribu wayirega kuri ndetse ujya mu rukiko kuko nibo bakurekura aruburana n'umuhamba uvugisha ukuri waburana n'umuntu uguhamba ibyo ngibyo tubireke tunasimbuke twikomereza ibyo twarimo yego nagaciyeho kuko wari ugeze muri ribu nkubaza ibya ribu icyo bisobanura yego ntago nabimbise ko ndabimenya mu by'ukuri ugeze kuri ibyo bintu byawe ari byo twari turimo ubonye bigize icyaha kuko uri kubyamamaza ribu iraje kugufata iragutwaye igutwaye muri make waburana uvuga ko byemewe cyangwa waburana uvuga ko bitemewe ngiye ukuntu naburana ubutinganyi buremewe buretse gato ubutinganyi buremewe ubwo uvuga ngo nuko wenda batarabisesengura ngo wenda babyemezwe ariko buremewe kuko ari ibyo bazaza bafata nk'uramutinganyi ujya ubyina muri stade nuza Semuhungu usambara amaherena zakora mu bintu ariko hari ibintu mwe mutandukanye kwambara amaherena nangwa kwambara iyo myenda hari akafata ibuno akagiza gutya ntabwo bivuze ko ari umutinganyi oya please ntabwo Semuhungu ni umutinganyi gute se wanyawe mwibihaka gute se yarabikubwira avuga ati ngende umutinganyi ahubwo ikintu yivugiye urumva yarivugiye ati ngewe nkunda abahungu bibogari sibyo akunda abahungu bibogari ntabwo yavuze ngo aryamana n'abahungu bibogari nose twebwe ari umuntu tuze tuvuga ngo hano twaryamanye umugira ibanga umugira ibanga kereka uryamanye n'inyatsi cyangwa ingegera abantu bashobora gutekereza ko ibyo bintu urimo utagakwiye kuba ubirimo bagakwiye kubivamo ukajya kurera abana bawe urababwira iki dusoza ikiganiro ikintu nababwira sibyo nigifite amahitamo yanjye sibyo nigifite amahitamo kubivamo
cyangwa kubigumamo kuko no gusamatira kubivamo sibyo ushaka kubimatirisha nkabisubiramo sibyo yego rero nge ninjye ugomba kubitekerezaho nkavuga ati ngiye matsiko ngiye kureka ubutsinganyi ngiye mu bindi cyangwa nsanga abana banjye mbarere nanjye mba umugabo nk'abandi nkuko bigize kubona nabivuyemo bikongera bikanga ubuzima bukanga nkabigarukamo barabibonye sibyo ubwo rero ngiye matsiko ndaje ngewe nzabaha amahitamo ninjye uzayifatira nabo bazabibona yego kandi ngiye nkaba nshishikariza urubyiruko ko tajya mu butinganyi nta cyiza wabonye nta cyiza kirimo uretse n'urupfu ubundi nta kindi navuga n'urupfu wahise mu rupfu ngiye mpamvu nahise mu rupfu n'ubu narapfuye ndiho nariho none se ubwo ntabwo twakeka ko ari uburozi cyangwa ikindi kibazo wifitiye mu bwonko ngende kumbwira ngende ababyeyi banciye mu muryango si byose bakimvugisha nk'uko se muhungu ise yavuze ngo naramubyaye ariko ni akazi ke nagenda baswa ibye sibyo nanjye ababyeyi sazajya uvuga ngo ababyeyi bamubwiye ngo bapfushije bahagaritse yego nawe ndabizi ko napfuye nicyo wabwira umuryango wawe icyo nabyo umuryango wanjye ntiwihangane kuko mu buzima ngewe nabyariwe muri tuwarete ni ukuri kw'Imana byariwe muri tuwarete mama reka mbivugishe ukuri naho uri hose nguhe inkuru udafite amakuru udafite uri mama wambyaye ngewe nabyariwe muri tuwarete nyoko yakubyariye muri tuwarete ukuri kw'Imana ndabivugishije ukuri mama yavuye guhinga arabimbwiye akiva guhinga urabizi ko mu cyaro babyariraga mu rugo ajya kwihagarika agiye kwihagarika muri tuwarete yatubyaye turi impanga ngende gatoya hari na gakoro noneho agiye muri tuwarete yumva ibizi ngo biracubutse yego bicubutse haba haje umwana barahamagaye bazana ibitambaro ngo bashyamo umwana mama aguma muri tuwarete agumyemo na ibwo yarezi kwenda byaye hategereje iki yangobye ipfubitse umwana yumva ndahurudutse nje nkiyagatera bamfashe ubuguru nashoye umutwe wageze muri tuwarete yego umva ntabwo naba narabyariwe muri tuwarete ngumbye ngo ndaba muzima gute nabyariwe muri tuwarete abandi babyarirwa mu bitaro kwa muganga ku buriri ngiye matsiko nkabyarirwa muri tuwarete zo mu cyaro murazizi zaziriho ibitumba sibyo hari ibiti byaboze nkabyarirwa muri tuwarete nkaba muzima gute vugisha ko waba muzima gute wabyariwe muri tuwarete ntabwo wabyarirwa muri tuwarete ngo ube muzima ntabwo waba muzima pe yego na mukuru wanjye hari kandi twese twabyaye muri tuwarete nawe nzi ko afite ikibazo mu mutwe hoya nawe afite ikibazo mu mutwe ni umuntu uburaho wirwa witoragura amashashi wirirwa ku muhanda wibereyeho urumva rero ngiye matsiko kubwira ngo matsiko ngiki ntabwo ndi muzima gutse se ntabwo ngahibaze nawe umuntu wabyariwe muri tuwarete umwana wawe niyumva ko uri kuvuga ko wabyariwe muri tuwarete akaba aricyo cyatumye utaba muzima ugakora ibyo bintu bimeze gutyo warabifata ati abifata uko ashaka ntuse azabihinduraho ngo nongere mvuke bwa kabiri bambyarire mu buri cyangwa mu bitaro ni muri tuwarete nyine n'ahandi nibasha bazanyite tuwarete ni akazi kabo nta n'uwo nsaba nta n'uwo ningenga nta n'uwo nyambika amakanzu ndayigurira ibyo kwisiga nkabyigurira ntawo nsaba umunyu bizacaho byagaciye wabuze yahombye nyina nanjye nahombye mama hombye nyoko gute se ntawe uriho nose ari hatariho nose akuze kubyara umwana uzi kubyara umwana mama wawe ari hatariho gute rero nawe yarahangayitse kuko ibitekerezo afite sibyo imihangayiko aba afite ko yabyara umwana akamubya muri tuwarete azi ko azamubera umwana muzima akamubera icyomanzi cy'ikigogi ari hatariho ejo mushaka kumva ngo arapfuye kubera umuvuduko stress kuratekereza ati matsiko yabona ibintu matsiko yatikiza n'ukuntu yabyara muri tuwarete akatereka nitayire nduhuke mwifurije kuruhukira mu mahoro nyoko wawe cyane none se umuhaye resiti ni byiza atapfuye ntose azarama uyimuhaye mbere ntose njye nyimuhaye mbere nyiriho azabimenya yego ubwo uhuye na mama wawe n'iki wamubwira nk'umuntu uri kumuvuga ibyo njye sinanahura nawe ntuzi ndahura nawe ngo amarire iki amikise andushikise ndagaswera mama yego nibaze ngo mama arya witwa nde bayita amatsiko keza bizacaho byagaciye none Jesus Mane mukadutera isesemi mwa byadutse isesemi ni byinshi cyane sibyo urasetsa
akaza Jack aravuze ngo ngenda sambana magiye mate comment Jack sambana bebe sambana sheri muri inyuma shisho ibyo bintu ubona bizakugeza hese zangeza we jewe nzasambana kugeza ndwaye sida Haleluya amen reka tugushimire urakoze cyane utanshimira n'abandi baranshimira reka namwe mbashimire cyane kuba mudahima kudukurikira Matsiko n'uyu nguyu ngo ni Matsiko Keza twizere ko n'ikindi gihe nitugutumira uzakira ubutumire bwacu nzaza ndabizemo abagiye kunuka n'umushaka mugende mu mugora amamega ariko ikintu ababyira mbere yo kunuka mubanze mukore subscribe mukoresha ya mutanga comment bakoresha ya bakore na subscribe kandi baje ari umujasi titipora wamamagaye umujasi titipora umujasi titipora umujasi titipora garango aho uri hose umuntu nuwe ngari ngo ni mu gihugu cyanze cyo yanyoreje amafaranga 200 uri hose ndagushuje yeko umujasi titipora bakora iki bakore n'umucyango wabagaye n'umujasi titipora wamamagaye bakore hari akabari hano muri Kigali cy'ukunda kuvuga ngo uraha kaba kose akabari nkunda kunyweramo kwa tirisiti misosi kwa tirisiti misosi hano ndakunda cyane aba mansuzi beza oyita kwa muzosi kwa tirimisosi aho kwa muzosi tubana gatanu kandi ni Sado n'Amanzi.